nibyo koko ejo habaye igikorwa cyo gushyikiriza igihugu cya Zambia toni 1000 z'ibigori bikaba byarakiriwe na nyakubahwa Vice Perezida wa Repubulika ya Zambia ari kumwe na Minisitiri w'Ubuhinzi muri iki gihugu. Iyi ni inkunga yatanzwe n'u Rwanda ku busabe bwa Perezida wa Repubulika ya Zambia nyakubahwa Hakainde Hichilema, kubera ko iki gihugu cyagize izuba ryinshi bagira amapfa amaze umwaka urenga nta mvura igwa, hakaba hari ibice byinshi aho abaturage batejeje bakaba bafite ikibazo cy'inzara ikomeye. Ibigori byatanzwe ni ibigori byeze mu Rwanda, u Rwanda nirwo rwabyohereje, amakamyo 32 niyo yabizanye abigeza hano mu ntangiriro z'uku kwezi. Ni nk'uko ubwo mubivuga, ubundi u Rwanda rwahahiraga ibigori muri ibi bihugu ariko byagize ikibazo cy'inzara cy'amapfa, bagira amapfa mu gihe u Rwanda twe twagize ikirere cyiza tureza. Nk'uko rero u Rwanda rusanga ni umutima mugari, umutima utabara, babonye iyo mpuruza baravuga bati ubuyobozi bw'igihugu buravuga buti reka dutabare abavandimwe bacu, kubera ko twejeje bo ntibejeje nabo ubutaha bashobora kweza tutejeje, tukizera ko ubwo bufatanye bw'abanyafurika bushobora gutuma tugenda twikemurira ibibazo.